Kubara igice cya 6. Itegeko ry'abanaziri. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli uti, umugabo cyangwa umugore niyirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri ngo yiyereze Uwiteka, yitandukanye na vino n'ibisindisha bindi, ntakanywe umushari wa vino cyangwa w'igisindisha kindi, ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu, ntakarye inzabibu mbisi cyangwa zumye. Mu minsi yose y'ubunaziri bwe ntakarye ikintu cyose cyavuye ku muzabibu, naho kaba kabuto k'imbere y'inzabibu cyangwa igishishwa cyayo. Mu minsi yose y'umuhigo w'umunaziri bwe icyuma cyogosha ntikikagere ku mutwe we. Iminsi yo kwera k'Uwiteka kwe itarashira abe uwera, ariko umusatsi we uhirimbire. Mu minsi yose yo kwera k'Uwiteka kwe ntakegera intumbi, ntakihumanisha urupfu rwa se cyangwa rwa nyina cyangwa rwa mwene se cyangwa rwa mushiki we, kuko kwiyereza Imana kwe kuri ku mutwe we. Mu minsi y'ubunaziri bwe yose ahora ari uwerejwe Uwiteka. Kandi nihagira umuntu upfa akanuka ari iruhande rwe akanduza kwera kwe, aziyogosheshe ku munsi wo guhumanuka kwe, umunsi wa 7 aba ariho yiyogoshesha. Ku wa 8 azana intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2 ku muryango w'ihema ry'ibonaniro abihe umutambyi. Maze umutambyi atambe kimweho igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi agitambeho igitambo cyoswa, amuhongerera impongano y'icyaha ya ntumbi yamuzaniye, amweze umutwe kuri uwo munsi. Umunaziri yongere yereze Uwiteka iminsi y'ubunaziri bwe, azane umwana w'intama utaramara umwaka w'igitambo cyo gukuraho urubanza, ariko iminsi yabanje izaba ipfuye ubusa, kuko ubunaziri bwe bwahumanijwe. Iri ni ryo tegeko ry'umunaziri rimutegeka namara kurangiza iminsi y'ubunaziri bwe. Azanwe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, atambira Uwiteka ibitambo bye, umwana w'intama w'isekuru utaramara umwaka udafite inenge w'igitambo cyo koswa, n'uw'umwagazi utaramara umwaka udafite inenge w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'isekurume y'intama idafite inenge w'igitambo cy'uko ari amahoro, n'ikibo cy'imitsima itasembuwe, n'udutsima tw'ifu y'ingezi yavuganwe n'amavuta ya elayo, n'udutsima dusa n'amabango dusizweho amavuta ya elayo, bitambanwe n'ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa yo kuri byo. Umutambyi abimurika imbere y'Uwiteka, atambira uwo muntu icyo gitambo gitambirwa ibyaha n'icyoswa. Kandi atambira Uwiteka n'iyo sekurume y'intama w'igitambo cy'uko uwo muntu ari amahoro, aturane nayo ya mitsima itasembuwe yo muri cya kibo, kandi umutambyi aturane nabyo ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa ryo kuri byo. Uwo munaziri yiyogosheshereze umutwe we wejejwe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, yenda umusatsi wari ku mutwe we wejejwe awushyire mu muriro uri munsi ya cya gitambo cy'uko ari amahoro. Umutambyi yenda urushyi rw'ukuboko rutetse rwa ya sekurume, n'umutsima umwe utasembuwe wo muri cya kibo, n'agatsima kamwe katasembuwe gasa n'ibango, abishyire ku mashyi y'uwo munaziri amaze kwiyogoshesha umutwe we wejejwe. Umutambyi abizunguriza imbere y'Uwiteka bibe ituro rijungujwe. Iryo ni ituro ryera, ni umwanya w'umutambyi hamwe n'inkoro ijungujwe n'urushyi rw'ukuboko rwererejwe. Ibyo birangiye, umunaziri abone kunywa vino. Iryo ni ryo tegeko ry'uhiga umuhigo w'ubunaziri, n'iry'amaturo aturira Uwiteka ubunaziri bwe, utabariyeho ibyo yabasha gutura adategetswe. Umuhigo yahize awuhigure uko itegeko ry'ubunaziri bwe ritegeka. Umugisha abatambyi basabiraga Abisiraheli. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be uti, uku aba ariko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti, Uwiteka aguha umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro. Uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha.